uyu mu diaspora yahuye n'icyo nakwita ishyano. Uyu mugabo yahahumaniwe, uyu mugabo yaribwe, yararenganijwe. Reka dusubire inyuma kuri message yanditswe n'uyu mugabo. Umugabo yagize ati, nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame, mbandikiye mbasaba kundenganura nkabona ubutabera nk'uko mudasiba kubikorera abana b'u Rwanda. Muri 2021 nahaye amafaranga umuhanzi Ruhumuriza James uzwi ku izina rya King James, King James, ngo dukorane business yari yatangiye iyo gukora no gutunganya ubufu bwa kawunga. Ibyo twumvikanye ntiyabyubahirije akadomo, n'amafaranga ntayo yansubije akadomo, kandi nayamuhaye nyagurije banke yo mu gihugu cya Suwede aho ntuye. Oh my god. Kuva icyo gihe kugeza ubu ndimo ndishyura ideni rya banke inkota mu mutima. Niyongereyeho n'inyungu no mu gusiragira muri ribu ntanga n'amafaranga y'amatike y'indege. Agakwego nyakubahwa, oya oya, n'ay'abavoka. Ariko ikibazo ntikirangire kuko yagiye ananiza ubutabera nubwo adahakana umwenda amfitiye, ariko akinangira kunyishyura. Ndabinginze mundenganure. Thank you sir. Ashyira ifoto ya Saruhara. Aha ngaha rero mw'abantu mwe, icyo nshaka kuvuga ni kimwe, mu gitege amatwi mubyumve. Uyu mugabo yarariganijwe, ariko mwumve ikintu kibabaje kurusha ibindi. Nyuma yo kureba ibi byose, reka turebe. Nyuma y'uyu mugabo mu bintu byose byakozwe, muri twiti zose zakozwe, muri kote ritwiti, nakubiswe n'inkuba mbonye ritwiti ya ministri w'urubyiruko bwana utuma twishima. Umugabo yafashe ikibazo agishyiramo amarangamutima, aragenda aragiterura kigira icye, urubanza rucira kuri Twitter. Ibi bintu birababaje. Bwana ministri yagize ati, rubyiruko bureze ntabayo ntabarangazi, bureze abaye munyakinyoma, abaye n'umuntu urangaza. Ibi bintu ndakubwiza ukuri, ibi bintu minister yakoze, ibi bintu ntibikwiye, ndabyamaganye, ntabwo bikwiye na gato. Aha ngaha yatsikamiye umunyarwanda, ibi bintu ntabwo bikwiye, ntabwo bikwiye. Mureke mwumve, rubyiruko bureze ntabarangaze, bureze ahindutse ikibi, Breze ntabarangaze ni inshuti ikomeye ya King James aramaze. Murumva ukuntu minister abwiye abanyarwanda ngo Breze ntabarangaze ni inshuti ya King James yo kuriganwa. Yamuhaye ibihumbi 30 by'amadolari. Aha ngaha ntabwo ariko kuri minister, ntabwo ariyo yamuhaye. Deja amafaranga uragabanyije King James yarakubeshye umunsi mwahoraga ejo bundi. Ntabwo ariyo mafaranga, si wo mubare. King James yarakubeshye, wagendeye ku marangamutima, kandi twese uratuyobora. Erega mujye mwibuka ko bamaze kumubwira igihugu bw'abanyarwanda, muzankizwa n'iki? Nagiye muri ambasade ubu ngubu mfite pasiporo y'inyarwanda, muzankizwa n'iki ku ngubu? Noneho ku ngubu mfite ubu mwaharya mwavuga ngo ndumuzahirwa sha, ubu mfite nationalite y'u Rwanda, muzankizwa n'iki? Twakomeje munyumvire. Yamuhaye ibihumbi 30 by'amadolari nta kontra, bakorana business, barahomba. Urabeshye minisitiri makuru, siyo, ntabwo ari byo.
dufite nibimenyetso iyi tweet minister akoranya amaranga mutima icyambere navuganye na Blaise Blaise mwavuganye musibe jo honyine ikibazo kimaze imyaka ko 2021 bwana minister avuganye na Blaise musibe jo nibwo mwavuganye n'uyu mugabo Blaise nicaranye na King James iri nibandi wavuganye n'igisambo yari ibije King James yemera kwishyura niba yemera kwishyura kuke mutwara mu nkiko ibyo ngiye turaza kubireba umuntu wemera kwishyura kuke kuki atanga condition yo kujya mu nkiko iki ni gisambo aha ariko bikanyura mu butabera mwamwumvishe kuko inzira y'ubucuti yanze inzira y'ubucuti yanje aje mu butabera mwabantu mwe ibintu birababaje ibintu birababaje reka nje manze nk'umuntu wiboneye n'amaso yanjye ibiganiro by'abagabo bombi ibi bintu ntabwo ari ukuri first of all bwana minister King James yarakubeshye kuba umuntu ari inshuti yundi ntabwo bimu murenganzira bwo kwambura amafaranga ngana gutyo umuntu yagiye kwaka muri banki ibintu biteye agahinda ndabizi giye kizagera bankanda mapumbu bazayakanda kuko ibingibi mba mvuga nababwiye ko gushyira ukuri hanze ari ikintu cy'ambere kibi gishobora kugutwara n'ubuzima ariko ntabwo ngiye wakasa mutwe nzigera nemera kubona umuntu agenda bakamukubita ikibando ku munwa tugaceceka kuko nyuma yo kwandika iyi message bwana minister nta wundi muntu ushobora kuza kugira ikindi kintu avuga urete gutera Blaise amabuye nkuko bari kubikora nona wafashe uruhande kandi umunyarwanda w'umudiaspora yaraje kugana cyo gutabaza ntabwo yigeze umutabara amasaha akoresha amaranga mutima ufata uruhande umucurikiye ikibuga reka nshimire umubyeyi umubyeyi hano akoze neza cyane uyu mubyeyi yumvise ikibazo ingabire Immaculee ushinzwe transparency ati ibyo ntibyitwa umwenda kuko ntiwamugurije niba uko ubivuze ariko byagenze ndumva ari ubwambuzi kandi bukwiye gukurikiranwa n'amategeko nta munyarwanda wemerewe kurenganya undi yitwaje icyo ari cyo cyose ubustare nemera ni ubunyangamugayo haleluya nimumbwirire ngo amina ibingibi uku niko kuri bwana minister wakoresheje amaranga mutima njye nashuje minister muri aya magambo murebe kuri tweet nakozaho hejuru njyewe nkimara kubona ibintu bite n'umuntu namakuru mfite ndashaka muze kumbwira ninde muntu ufite uburenganzira twese president n'umubyeyi buri muntu wese yemerewe kumutabaza no kumutakambira akarenganurwa turi kumwe ntituri kumwe aha ngaha njye nagize ntya nti nubwo nzi ko ashobora kunzunguriza umutwe but it's okay ndamubajije nti nyakubahwa bwana minister mbanje kubasuhuza ni mugira impagarike n'ubugingo reka ngiye mvuga ikinyarwanda kubarusha turi kumwe amafaranga watangaje siyo kuko niko kuri siyo Blaise yishyuza wamanje kuyagabanya ikindi ntabwo ari mu madorari kuba utemeranya na Blaise ko yagakwiye kugeza ikibazo cye kuri His Excellency Paul Kagame ntabwo bimwaka uburenganzira bwe siwe wa mbere utakiye nyakubahwa His Excellency warangiza ngo areke kurangaza abantu ibi nakasa mutwe kandi niko kuri twese hano turabona uruhande ubogamiyemo ni gute ubwawe wemeza ko Pastor Blaise afitiwe amafaranga na King James warangiza ugakoresha ijambo nk'iryo ngo Blaise areke kurangaza abantu ahindutse ikibi umuntu aratabaza ngo arenganurwe none bihindutse kurangaza abantu banyarwanda ibingi turabyita iki ntabwo uyu mugabo ngiye murabizi ko najya nkunda kuvuga ngiye umvugishije ijambo ryanjye ku giti cyanjye uyu mugabo ibintu byamubayeho mw'abantu mwe nakasa mutwe ariko nk'uko mubizi ndifuza ko nyiri bwita agomba kubyivugira mu kanwa ke uyu mugabo yageze naho ava iyatuye asiga umuryango we kugira ngo aze gusevinga amafaranga yari yatse banke araza siragira mu mujyi wa Kigali
ajya mu musaka w'uruganda wari warafunze udakora kugira ngo arebe niba uguhenda henda. Arongera afata miliyoni 5 arangura ibigo aratangira akazi wenyine kingije mu Rwanda ya Rusiya yarigiriye muri Amerika yaragiye gusireyinga. Ibi bintu biteye agahinda ashango bizatubivimuzi niti buvimizi murakubitwa n'inkuba. Impamvu akubwira ngo kingije mu si ntabwo ashaka ntabwo ari guhakana aya mafaranga ntabwo yahakana ariko ni igisamba arashaka kumuriganya agashaka kuyishura mu buryo arayahakana mu buryo mwe cyangwa ubundi. Impamvu mutwara ngo bije kujya mu nkiko King James utarigeza akorana n'uyu mugabo tuzabivimuzi ntabwo King James yigeza akorana n'uyu mugabo. Oya ibi bintu mubimenye na ministry ibintu urabizi ko batigeze bakorana wifata umuntu ngo uvuge ngo barakoranye. No, uyu musore yohereje amafaranga mw'abantu mwe yohereza amafaranga mu Rwanda yohereza King James receipts zirahari ntabwo batangiranye uruganda reka tubivugeze kamwe zitahaje ntabwo bigeze batangirana uru ruganda. No, umuntu w'inshuti yafashe amafaranga yohereza King James kuko yagombaga uruganda rwari rwarahagaze. King James yafunguye uruganda bakora igihe gito uyu musore yohereza amafaranga ndashaka mu byumvikane aganira na King James aramubwira ati ntabwo ndi gukora kuko uruganda hari ibikoresho bidahari hari imodoka hari n'ibindi urukumva ibindi ibi bintu ndifuza ko nyirubwita agomba kubyivugira ariko impamvu shatse ntabwo nshaka kugira ngo tubivuge bihwekere. No, ndashaka ngo zizabe ibi bintu tuzatakamba iki ni ikibazo cya diaspora muri rusange kuko ntabwo ari King James uriganyije mu diaspora wenyine bikorwa buri munsi sibyo. Ibi bintu ntekereza ko bizazura kaboze ariko birababaje kubona minister ashobora kujya ku ruhande rw'umuroko umu diaspora akamureba nk'ikibuti nk'anze kujundika turabyamaganye. Uri umuyobozi wacu twese ntabwo uri umuyobozi w'abantu barimo ntabwo uri umuyobozi w'abastare gusa oya ntabwo ariko bigomba kugenda. Minister uri umuyobozi wacu twese ufite ijwi rikomeye ntabwo arikoresha ntabwo akarikoresheje uri gutomera umuntu hitaka ntabwo bikunda. Uyu mugabo Blaise mwabantu mwanaga muze gukurikira ibi ni ibintu bifite ibizibiti n'ibimenyetso turi kumwe. King James uyu mugore uyu mupapa amuhereza amafaranga munyumve neza uyu mupapa amuhereza amafaranga yayohereje kuri World Limit amafaranga rindashiramo the city zirahari ko agomba kuyashyira muri urwo ruganda barangiza bakazakorana ariko uruganda rugako funksiona ubundi guca kuri byinshi. Noneho ikintu mugomba kumenya habwo ibintu birajya mu nkiko bigomba kujya mu nkiko ariko ntabwo birajya mu nkiko tubyumvikane neza. We have to make this clear. Mwumve impamvu yitabaza ry'uyu mugabo nimpa bakeneye ubutabera. Uyu mugabo akimara kugera akimara kohereza amafaranga yose guess what King James ntaniritoboye mu mafaranga yohererejwe n'uyu mugabo. King James ntaniritoboye yigeze ashyira kuri urwo ruganda amafaranga yarafashe ayashyira muri gahunda ze. Biravugwa ko nka King James statement yitangiye ndaza kubigarukaho aya mafaranga King James nta faranga na rimwe muri miliyoni 36 ntayo yigeze ashyira mu ruganda yayakoresheje gahunda ze. Umugabo arategereza abona nta kintu gikorwa yurira indege ajya mu Rwanda munyumve neza ibi bintu ndifuza ko ibintu nituza kubivimuzi abantu babyumve maze minister nafata mu mbwirano minister yagombaga kuvuga ko uyu mugabo ari kuyobya urubyiruko. Impamvu wabikoze kuriya washaka gutamika uyu mudiyasoro kamutamika urubyiruko rukamutera amabuye nk'uru kubikora King James agahinda kumwera ari igisambo ibi bintu bigomba guhagarara. Uyu mupapa abonye byanze yuri indege asiga umuryango we muri Suwede aza kureba abantu yohereje amafaranga ageze yasanga uruganda rwamezeho imisaka King James bimeze bite King James akanja manwa nahuye n'ibibazo amafaranga narayakoresheje amafaranga nafashe deni kuri banki wayakoresheje muri gahunda zawe uziko ngomba kwishyura umwenda wa banki uri muzima King James urumva bra bra tu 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 munyumve neza King James arangije
aramubwira ati ikintu nakora muvandimwe nagize n'utuzazane amafaranga nyakoresha mu bindi ari kunyemereye uruganda narushyira ku isoko nkarugurisha nubwo ntabwo ndi gukora nkarugurisha ngusubiza amafaranga yawe munyumve ibingi ministeri kuvuga ngo barakoranye ntibigeze bakorana mw'abantu umwe ntabwo bigeze bakorana ntabwo bigeze bakorana kuko ayo mafaranga kwari kurangura ibicuruzwa bityo ko bacuruza ibyo kurya ntabwo kingi James yari gufata umucanga wo mu Bugesera ngo aze awusye awuvanemo kawunga ayohereza abanyarwanda oya yubatse uruganda ntabwo yari afite ibigori byo gusya ntabwo yari afite imodoka iderevaringa ibyo bigori ayo mafaranga yari gukora ibyo bintu uruganda rugafunksiona munyumve neza uyu mugabo akimara kubigenza uko aramubwira ati kingi James oya ntabwo ariko bimeze ibi bintu ntabwo twabigenza uko reka dushaka ni mahirwe ya kabiri ariko hagataho King James akaba arafite hiyasi yaguze yarasanzwe afite yaraguze hiyasi murabona izi taxi nuko umugabo afati ya mbere aravuga ati no King James ntabwo ibintu twabigenza uko ntibyakunda nibi kibazo ari ibigori reka nshaka utundi dufaranga ngiyewe ngerageze ndebe umugabo aragenda araguzaguza abona miliyoni 5 yamaze amezi 5 atandatu Kigali munyumve neza aragenda ugashaka abakozi aragenda aravugurura ajya muri shyamwe rwa Rwanda atagira gusika ibigori nta n'igiceri niki cy'icumi yavanyemo ni ibintu uruwe yaragerageza kugira ngo bidapfa biranga King James yari ibereye muri Amerika murabyibuka yari ibereye mu bintu bye umugabo aravuga ati King James kubera iki wakoze ibi bintu wazanye ayo mafaranga tugashyiramo tugakora tukageza tukareba King James aravuga ati oya icyo tugomba gukora no kugurisha uruganda kakwishura amafaranga yawe tunacyana wazima umugabo mw'abantu umwe umugabo King James abashobeye umugabo amushobeye ikintu umugabo yakoze yaramubwiye tugomba kumwira uko tugomba amafaranga King James aravuga ati ikintu nakora urampa arrangement ngiye guhereza ibihumbi 400 buri kwezi umugabo aramubwira ati amafaranga yangira muri Sweden ntashobora no kwishyura amafaranga ya banki nishyura buri kwezi ntanubwo amafaranga y'umwenda wa banki uri kuyamba nta kibazo bya bitwaye ariko amafaranga yishyura banki wowe wishyura amafaranga ya banki azashyemo nta kibazo urukunyumva King James ati 600 ntayo nabona umugabo yaramwatse mubarire mu nyumvira umugabo niba bataragoragoje umugabo biramushobera arataha agaruka amara King James yashyize agati muri ryinyo ariko agarutse King James afata ya hiyasi arayigurisha muri miliyoni 36 afatamo miliyoni 4 azihereza uyu mugabo tubyumvikane neza amusigaranamo angahe miliyoni 31 King James aragenda gatagashyira muri ryinyo ataha makwe y'abamedata aragenda Amerika arayizunguruka ajya kuryiraha umugabo aravuga ati ntabwo ibintu byumvikana King James ibi ni iki muziki King James yakoze umugabo yabonye byanze King James yarashyize agati mu ryinyo umugabo afata iya mbere ajya muri ripo urukunyumva King James muri ribu yandika atyati niteguye kwishyura umwenda w'uyu mugabo abantu muri ibi bintu murabizi niteguye kwishyura amafaranga y'uyu mugabo yampaye nkayamusubiza amafaranga ye King James yiteguye kwishyura amafaranga y'uyu mugabo tubyumvikane ibi bintu King James arabyandikira bisinyira muri ribu ko agomba kwishyura amafaranga y'umu diaspora mbere yuko nze gutanga ijambo rero uyu mugabo kondisiyo kwa ruko King James agomba kugurisha uruganda we avuga ngo rufite ekivara ya miliyoni 32 ngo akarugurisha ngo akishyura uyu mugabo ariko King James noneho nyuma aravuga ati ariko se ubundi kuri uruganda rufite agaciro k'amafaranga nkurimo wafashe uru ruganda nka tukarekana mira kwaca bazima nka guhura uruganda Blaise aravuga ati barakubeshye
urwo ruganda urukuburira abakiriya kuki ari gurukunsindagiraho rugurisha unsubiza amafaranga yanjye nagwa ukajya kuyabyinira ntuyakoresha igitwa ngo bagukora urukunyumva uruganda kingi James kugeza amasaha rwari ruko isoko ntirwigeze we agavuga ngo fata uruganda rutware rufite agaciro kawe amafaranga undi tindanze mpa amafaranga yanjye kingi James muri libu yemeye kwa bakwishyura amafaranga y'uyu mugabo yafashe akajya kuyabyinira undi yaramwizeye ko bagiye gukora ntakore muri ubukuntu ibintu biteye agahinda hanyuma King James niba abonye cyangwa baramugira inama kumva ko ibingibi bidakuyeta saba nuko yishuri uyu mugabo yahisa bihindura munyumve neza yahisa mugira umupartner urukumva ahita afata rwa ruganda rugira igihombo uyu muntu ahisa mugira umukora umufatanya bikorwa twibuke ntabwo uyu mugabo yikoza kurana na King James yamwoherereje amafaranga umugabo za kuza Kigali aje kureba nibi mikoranire yabimeze gute akazi kagezehe asanga King James amafaranga yagiye kuyasoroma inkeri nta ni dollar na rimwe yigaza ashyira muri uru ruganda ibintu byumvikana uko so ibi bintu mwabantu mwe King James uburiganya ashaka kuzana akavuga ko uyu mugabo yari partner we bakoranye bagahomba bakoranye ryari uyu mugabo kuva yakohereza amafaranga uru ruganda rwigeze rukora King James barukorana bagahomba no nta faranga na rimwe ryigeze rijya kuri uru ruganda rivuye mu boko y'uyu mugabo uretse miliyoni 5 yashize amashaka kugira ngo uruganda ruzahure narwo ntibikunda umugabo akavamo so twumvikana ikintu kimwe rero King James nonaha abantu bakura tugeraho nuko uru ruganda ntabwo rufite ugaciro ntabwo washaka yabuze barugura none arashaka kubijyana mu nkigo kugira ngo avuje kuri muri mu partner bagurisha uruganda barugura miliyoni 3 barugura imwe ngo bafatanye igihombo urukumva ibi ni byo King James yagiye kubeshya uyu mugabo ntuza utuma twishima minister ari byo yaje ahanga akava kuri mugabo ari kuyobya abantu ntabwo ari kuyobya abantu ibi ngibi mvuze nyirubwite impamvu twagomba gukora space uyu munsi nawe nagomba kuma platform hano akavuga imva n'imvano y'ibi bintu ariko tuje gusanga bidakunda kuko tugiye kwinjira mu cyunamo ntabwo nshaka kugira ngo ibintu tubivuge bifite bicekera no uyu mugabo icyunamo kizavamo tuzanga akabwira abanyarwanda kuri kwe nibimenyetse arabifite uyu mugabo yarahohotewe uyu mugabo yaribwe yariganijwe agomba kurenganurwa kuba yakoze tweet agatakinga president wa republika n'uburenganzira bwe nk'umunyarwanda kurenganurwa nk'abandi akukuna akanakariganya ari n'ukumuriganya ikibabaje kurusha ibindi uwo yirukankiye ngo mutabare yamukubise ikibando ku munwa ngo ceceka ni minister utuma twishima afashe ikibanda kubita ku munwa ati uyu nguyu urubyiruko ntabayobye nyuma yo kuza kugutakambira akakwereka ko yariganijwe n'umuntu ufashe ikibando urakubita uracecekesha ati iri nibandi ntiribayobye ibingibi nakasa mutwe ubutabera ku diaspora wafashe ideni muri Sweden kohereza amafaranga kabutindi kayarya minisitu kabaje kumuvugira ibi bintu birababaje so King James we ubwe muri libu yiyandikiye urwandiko asinya ko amafaranga uyu mugabo yamuhaye akajyana muri gahunda zagomba kuyamusubiza ariko agasaba arrangement ko agomba kubikora uyu munsi yahinduye imvugo King James aravuga ko bakoranye business gahomba bigomba kurangirira mu nkiko mwabantu mwe umuntu ushaka ibintu birangira kuki ashaka kubirangirira mu nkiko impamvu ashaka kubirangirira mu nkiko ni iyi ngiyi muyumve yamaze guhindura imvugo ibyo yanditse muri libu yabeze kubihindura arashaka kugira ngo uyu mugabo bijye mu nkiko avuge ko bakoranye business kandi ntibigeze bakorana yamuhaye amafaranga atwara muri gahunda ze umugabo aragoragoza biranga aya masaha King James arashaka kugira ngo amukiremo umutego w'uko ari mu business partner hanyuma basangira igihombo cy'urwo ruganda King James yaranuye gukoresha murumva ubu buriganya n'uburyarya turabyamaganye umudiaspora ahabwa ubutabera ahabwa amafaranga ye yahaye umuntu akajya kuyajyana muri gahunda ze ntayashyire mu byo bagomba kumvikana ndaje ntangije mu kanya gato yajabo so sibyo mbere yuko ispace tuzivamo tukajya muri gahunda yo kwibuka abacu bazize uko bavutse genocide yakorewe abatutsi reka dufungira aha kuri space ariko nyuma y'iyi minsi itoroshye tugiye kujyamo tugomba gukomezanya
tugakomera tukibuka twiyubaka tuzagaruka kuri iki kintu nyirubwite azi uyu mugabo ndamubwiye ntabwo ndi bwo space uyu munsi dusigaranye umunsi umwe n'uwejo tukajya mu bihe bitoroshye tukajya mu bihe tugomba gufokasingamo kurwana n'aba bantu bafite ingenga bitekerezo tubakandishije tubabwira ko dukomeye abantu bashibutse so reka ibintu tuzabiva inyuma cyangwa tuzagire iki kiganiro nyuma y'iyi minsi itoroshye tugiye kwinjiramo uyu mugabo musabye ko uyu munsi atagomba kuza muri space akazaza tugasubukura kino kibazo nyuma y'iyi minsi tugomba kwinjiranamo twese dufatanye urunana kandi tugakomezanya so ubwo gahunda iteye nuko ngo kureba King James yarariganyije King James yaribye ariganya inshuti ye magara nimuza kureba amakarese King James yateraga uyu mugabo mubabarire murebe amuhereza amafaranga uyu muntu ari gutwara mu nkiko uyu munsi ndashaka murebe dore muri kuri dashboard aha ngaha King James ku munsi yaragize ati ese nzanye bya yandi manganya nani kiminike oya kambikureho mundebere King James aha mwabantu mwe King James hano yaraje agira ati ariko Imana irihangana murebe King James yaraje agira ati murebe happy anniversary B and K Blaise Ntare I love you umugabo yakunze undi ashyiraho imitima y'urukundo aha nimuza kureba iyi tweet iyi ni tweet yakozwe igihe boherezaga amafaranga agera i Kigali yari tariki umunane August 2021 zari isaha zisa 11:42 PM za nimugoroba muri kunyumva no yayohereje tariki 7 z'ukwezi kwa 8:2021 undamusubiza umunsi ukeye undati thank you so much best friend murabibona so twihuta rero King James yariganyije uyu mu diaspora amafaranga arayafata yashyira muri gahunda ze uruganda rukomeza kugiraho imisaka umugabo aragoragoza afata 5,000,000 ajya kuzishyiramo ngo rero barwakora agezeyo biranga King James muri ribu yemera ko agiye kumusubiza amafaranga ye mwabantu mwe Rameki reba whatsapp yawe kuko dukeneye ubuvugizi uyu mugabo akeneye ubutabera Rameki nk'umuntu wize muri rusome soma iyo message nguhaye kandi uyisomere mu mutima